namwe bagabo nimuciwe. Tugiye gukora ikariso y'intebe y'igare cyangwa se ikuse. Kurikirana urebe uko turabigenza. Ibikoresho turakenera rero, turakenera ikuwire, ni kuwire wajya mu maduka ukayigura. Kuwire turakoresha umutuku, dukoreshe n'ubururu. Turakenera akadeyi ngaka, agafuka, dukenere umukoba, uri kuwubona umukoba, dukenere n'urudodo, turakenera mose, uri kubibona, dukenere agakarito, tugiye gukoramo patro cyangwa se iforomo yo kugira ngo tubone uko dukora intebe, dukenere n'umukasi. Kurikirana urebe uko turabigenza. Yego, dukomeje tugiye gukora icyo bita patro. Patro ndakoresha uburebure bwa 11, uri kubona aho buri kugera kuri metero hano gutya. Utambike ni 9, bo birahuriramo rwose. Ngiye gushushanya noneho hahandi twageze muri 11, ngaho uri kuhabona, tugatambika 9, 9 turahita turigabanyamo kabiri, tubone 4 n'igice. 4 n'igice ngiyi. Noneho turi gukora patro, uri kubona nk'uko nayishushanyije gutya. Ahangaha dutambitseyo uri kubona uko hariya hejurumo 4, uragenda wimura paka ugezemo hano, ikazamo ari 1, ariko wasizeho uburebure bwa 7 kugira ngo ubone hari ukatira uruziga gutya, ubundi kaza kameze nk'agacuma. Kurikirana urebe uko turabigenza. Patro ngiyi turayujuje, uri kuyibona ikoze mu gakarito, nawe wayikora no mu kindi kintu. Tugiye gukora rero, tugenda tudekarika kuri ya mabara twahisemo. Nahisemo ubururu ndetse n'umutuku. Turashushanya gutya, turabikora gutya. Ufata ya patro ugashyiraho gutya. Unashushanyije rero niko ngiye gukata. Kuri iri ibara ry'umutuku ngiye gukoramo igishumi, iri ry'umutuku ngiye gukoramo igishumi, ndakora umuzenguruko hano gutya. Bitewe n'iyo uri gushaka urapima ukareba uko kireshya, ariko ngiye ndaje muri ndakoresha. Nk'uko ubibona muri rya bara ry'umutuku, napimye uburebure bwa 32. Reba aho bwageze. Kuva hano ngera hano nkoresha 3. Ngiye gukata gutya, niho ndi buze kukizengurutsa hano gutya. Aha ngaho, aha ngaho gutya. Ubundi tube turi gukora intebe cyangwa se ikariso y'igare. Umumaro rero wa kakadeyi nk'uko mwabibonye, n'ubundi turadekarikaho ya patro mbere ngiyi, ni ukugira ngo igihe wicaye no ku ntebe ntubabare. Turadekarikaho niho dushushanye n'ikaramu, dukate nk'uko twakase kano, kandi bize biringanira. Ni nako turi buze kubikora hano kuri Muse, na Muse nayo niko turi bubigenze. Nayo turadekarika gutya, nayo dushushanye. Tumaze gukata twa tuntu twacu dukoresheje ya patro cyangwa se ya fomo, Muse ngiyo uri kubibona nayikase, akadeyi ngaka n'agakase, kandi byose biza bingana. Dore nakuwire ngiyi nayikase. Ikigiye gukurikiraho, tugiye guteraho ka kantu nk'uko nabitangiye mbivuga, tukazengurutse sentire y'intebe cyangwa se sentire y'ikariso. Kurikirana urebe uko turakubitabigenza. Umukoba nawo urajyamo, usaba uburebure ntabwo ari ugupfa gushyiramo. Uyu nguyu nakoze ufite utya, kuva hano kugera hano ufite uburebure bwa 15. Iyo urangije urawuhambira. Umukoba nawo nguyu namaze kuwuhambira. Noneho gukurikirana uburyo tugiye kudoda. Ariko mbere yo kudoda, ndabanza fate wa mushumi biyumve.
mubanze muteranye hano aha ndawuteranya shyire ku mashini manure y'urudodo kurikirana tugiye gutangira gukora pratique tugiye guteranya ka gashumi nk'uko mwabibonye uko ndi kubikora kubibona rwose ni gutya nta bindi bintu byinshi turangije gukora agashumi uri kubona nafashe ka gafuka ka kadeyi na kase ubanza kadeyi hasi ugakurikizaho muse ukongera ugashyiraho iki ugashyiraho kuwile ngiye kubiteranya ndahera hano nzenguruke gutya guteranya twa tuntu ko ari dutatu uko naduhuje ndadoda gutya nzenguruke hariya kuriya uri kubona amaze kuduhuza twa tuntu ko ari dutatu kuwire muse ndetse n'agafuka noneho ngiye gushyiraho cya gishumi kurikirana urebe uko turagumya tubigenza tumaze gukora bya bindi rero cya gishumi nk'uko ukibona ngiki tugiye kugiteraho gutya nacyo ndashyiramo urudodo ndahera hano gutya bagabo akazi karahari bakobwa namwe bagore akazi karahari kandi ibi byose ni ibizana amafaranga akazi karahari rwose uradoda paka uzenguruke nk'uko uri kubibona ndimo kugenda mbikora ndazenguruka nze muze hano tumaze gushyiraho cya gishumi uri kubibona twagiteyeho noneho tugiye gushyiramo umukoba umaze kukigira kukidubura urakibirinda nawe utarakora subscribe like ndetse na share ntiwibagirwe n'inzogera kugira ngo ibiganiro byacu byose dushyizeho ujye ubasha kubikurikirana uri kubibona ikariso y'intebe y'igare tugiye gushyiramo umukoba gushyiramo ikariso y'umukoba uhita ugaruka ahandi harimo agafuka uri kukabona ngaha gushyiramo umukoba nk'uko uri kubibona nabigenje gutya ndafata umukoba mushyiremo nindangiza mine gutya aha rero niho ngiye kunyura ndimo ndoda ngiye kudoda udoda ugenda ukurura wa mukoba ugenda ukurura wa mukoba ikariso y'igare yacu ikaba iruzuye uri kubibona tugiye kuyambika igare kugira ngo urebe uko biragenda intebe yacu ikaba iruzuye uri kuyireba urakoze cyane iyo wadukurikiye kandi niba utarakora kuri subscribe bikore ukore like ndetse na share ntiwibagirwe n'inzogera mwakoze kudukurikirana thank you